maze gukura reka nkwibwirire ibyo nkubwira aha uzabyibagirwe bizagufasha mu buzima bwawe kibona uramenye cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi abantu b'iyisi turarushya ubona umuntu anyuza iruka n'imodoka ukabona undi ahanyuze iruka n'amaguru bikakuyobera uti mbese barajya he bareke bagende kibondo cyanjye uzabuhamenya cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi abantu b'iyisi turarushya ubona umuntu afite amamodoka afite amazu nyamara ukumva avuga yiganyira ngo arakenye ukumva arabisha burya n'ababisha ahubwo ni uko ubukire bwo ku isi ntawugeraho cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi abantu b'iyisi turarushya bafite abagore batatu bane nyamara karenga kajya gusengera mugenzi we bakaba batanu cyangwa se barindwi ibyo byose biterwa no kwifuza kibondo uramenye cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi abantu b'iyisi turarushya iyo wumva ngo kanakazirana na mugenzi we ntibaba babuze icyo bapfa nyamara cyoroheje ntukabyivangemo tunyura iruhande urwango rw'iyisi kibondo cyanjye ntiwarushobora cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi abantu b'iyisi turarushya bike kandi uvuge bike mwana wanjye ujye urora bike kandi ntukagira amatsiko ikindi ukundane ntugahemuke ibyo byose nubigeraho mwana uzaba umugabo cyo mwana wanjye nguhaye umurage ibinkubwira urajye ubyibuka babaye nukamwirengagize yaba uwawe cyangwa se uw'abandi jya umumenya jya ukorera imana kandi urashishoze kuko nawe ntiwamenye ikimisi yakuzigamiye